Reka nongere mbaye ikaze bakunzi b'ikiganiro ibivuga mu cyumweru ni ikiganiro n'ubusanzwe ibivuga mu cyumweru twakiriye Sasa Group Rwanda Limited abagufasha kurwanya ndetse no guhangana n'ikibazo cy'inkongi ndetse n'ibindi byago bitandukanye kuko babana gufitiye imbangukira gutabara cyangwa se ingobye z'abarwayi ushobora guhamagara mu gihe ugize ibibazo bitandukanye bakaba bakugeza kwa muganga utiri usiragira cyangwa se ube wabasha gushiramo umwuka cyangwa ube watakaza ubuzima mu gihe wakagombye gutabarwa ubuzima bwawe ntibuje mu kaga iki byose babikora ntabwishyu kuko icyo Sasa Group Rwanda Limited yaziye ni ukugira ngo abanyarwanda babe heza batere imbere batekanye ibyabavunnye mu kubigeraho muri iryo terambere babisigasire ni nayo mpamvu bakuzaniye ikijyanye n'amahugurwa ahabwa ibyiciro bitandukanye bakayahabwa mu gihe gito kugira ngo babashe kugira ubumenyi buhagije mu guhangana n'ikibazo cy'inkongi ubwirinzi butandukanye niyo mpamvu natumiye Safari umuyobozi mukuru wa Sasa Group Rwanda Limited kugira ngo tuganirize byimite ku mazu yakagombye gukorerwa mu bwirinzi nayahe kugira ngo aya mazu yo ari mu bihe byiciro aya mazu yakira abantu bangana iki mbere yuko nakira Safari n'ubusanzwe turacyari kumwe n'abafatanyabikorwa turacyari kumwe n'umuhuza Business and Training Center kuri barimo kwakira abantu icyiciro cyakane Tigi ibijyanye no kwiteza imbere mu gukora ibijyanye na patisserie arimo imigati amacapati gato de mariage n'ibindi byinshi bitandukanye ishuri iri Nyamirambo wowe ushaka ko bagufatira umwanya kugira ngo imyanya itagushirana bafite ikiciro kiga guhera saa 2 kugera saa 6 kiga saa 7 kugera saa 10 ibiciro byo biri hasi cyane kuko nabicyo bagamije si inyungu ahubwo no kugira ngo turwanye ubushomeri andika izi nimero 0788972187 umuhuza Business and Training Center bakwigishe kwihangira umurimo ibyiciro bitatu bimaze kugraduatinga icyiciro cya kane kiri kwiyandikisha kizatangira ku munsi w'ejo nyamuneka akabando k'iminsi ugaca kibona kakagusindagiza mu busaza bwawe utazasaza usosoka kuri urusobane warabigizemo uruhare mu gihe wari ufite imbaraga zo kuba wagira icyo ukora ukiteza imbere ni muri urwo rwego rero Safari ndakwakiriye muri studio za BTN TV amahoro amahoro mbere yuko nkwatire ndashaka kugira nkubaze ko abayobozi mu karere ka Gasabo ingabo polisi abayobozi b'umurenge wa Kinyinya bahamagaye bati umuyobozi mukuru wa Sasa Group tumushyikiriza impano ukabanza bagasanga utari wasesekara wahuye na mutiyaje cyangwa haraho mwari mwagiye kugoboka so it's a joke gusa natwe turamushimiye nka BTN kuko nimba hari umuntu nabonye utandukanye ni nayo mpamvu ngira ngo muze gukurikira kandi muze gutanga ibitekerezo byanyu munatwemerere muze kugira byinshi mu mubaza mwandike na nimero itishyurwa kugira ngo abashaka guhabwa ubumenyi mu kwirinda inkongi abashaka kuba inzobere abashaka kuba impuguke nka Safari yarasomye dore ibitabo nagiye muri office nsanga ibitabo biraruta intebe yicaye ndabagase mwakabyara mwinjiye muri library na kumbe byose ni inkongi ni ubwirinzi ariko koko umugani waba ufite convention center utazi ubwirinzi waba urimo kubaka etage uzatura mutafite ubwirinzi waba uri mu biki so Safari ndakwakiriye urakoze neza kandi tubashimira umusanzu mu gutanga mu gutuma igihugu kiba paradizo natwe turabashimira kuko ibyo dukora byose ni ugufatanya so uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikijyanye n'ubwirinzi hari page hano nayo nsomye iri mu rurimi rw'igifaransa ngo nimba ari protégé wa igifaransa kiramvuna cyane ibyo nibyo tugiye kuganiraho kugira ngo turebe ubwirinzi bukorwa bute amazu yakagombye kwakira abantu yakaba yateyate niyo mpamvu nakiriye impuguke inzobere mu by'ubwirinzi wanazanye company y'ubwirinzi banatanga amahugurwa y'igihe gito kubabyifuza kuko ntabwo bazagusanga ngo babiguhatire nta n'umukwabu uzabaho kugufata ngo ujya kwiga ibi kuko niyo bifitiye akamaro nakwakiriye murakoze neza murakoze cyane kuduha uyu mwanya mu by'ukuri ni umwanya abanyarwanda bagumye gukurikira neza bakumva uburyo bwo kwirinda no gukumira ibisubiremo kwirinda no gukumira kuko kurwanya biba kubera yuko
hatabayeho kwirinda cyangwa gukumira. Ni muri ubwo buryo rero uyu munsi mufatanye bwanyu dushaka kugira ngo dufashe abanyarwanda bose muri rusange bafite ibikorwa bifitiye igihugu akamaro nabo ubwabo kugira ngo badukurikire bumve uburyo bwo kwirinda no gukumira kurwanya biraza nyuma. Ariko noneho tugiye kujya muri règlement ya sécurité incendie dans les bâtiments de servants publics. Icyo ni bishatse kuvuga ngo tugiye kureba réglementation y'ubwirinzi mu mazu yakira abantu benshi. Ngira ngo urabizi neza ko igihugu cyacu kiri ku isonga ry'ibihugu bike muri Afurika ryakira inama nyinshi. Dufite abashyitsi benshi baza badusanga, ni ukuvuga ngo natwe tugomba guhora twiteguye. Kwitegura rero ni uguhozaho, ntabwo mbivuga buri munsi nkabisubiramo. Abantu bajya babyuma neza bumve ko bibafitiye akamaro mbere ko bumva ko ari igihugu bifitiye akamaro, kuko igihugu ni Abanyarwanda. Ngira ngo icyo ngicyo ndacyumva cyane. Igihugu ni Abanyarwanda. Yego. Turamutse tugize imyumvire mibi mu byo kwirinda no gukumira, wasanga bya bindi twagezeho bigize ikibazo kubera uburangare bwacu. Niyo mpamvu rero saba Abanyarwanda, abantu bose bashora amafaranga yabo mu byiza byo gutaka igihugu, ko ari byiza ko banatekereza mu kurinda bya bintu bashoyemo. Biroroshye cyane ni ukumva amabwiriza y'ubwirinzi no gukumira. Njyewe icyo impamvu mvuga kwirinda no gukumira, kuko kurwanya biza nyuma yo gukumira. Kwirinda no gukumira, dukumire. Iyo utirinze ngo ukumire uza urwanya. Yes. Yes. Iyo utirinze ngo unakumire, yego, haba hasigaye iki? Kurwanya. Twirinde kurwana rero, ahubwo dukumire. Uyu munsi rero tugiye kuvuga principe de classement des établissements. Ibi ngibi ndagira ngo buri muntu wese abyumve. Ubwirinzi bukorwa hakurikiwe kategori y'amazu na classement yayo, imiterere yayo cyangwa se imisusire, kugira ngo badukurikiye mu byumve neza. Ese niki kigomba kuba kiri muri ya mazu yakira abantu benshi, kuko amazu afite kategori. Hari amazu bita IGH bivuga mu Gifaransa ni immeuble recevant du public. Ni ukuvuga ngo ni amazu yakira abantu benshi ariko ari muri kategori yo hasi, ni ukuvuga ngo ari kuri nivo zo hasi, atari kuri high standard. Yes, ari kuri high standard ariko ari muri kategori, ntabwo ari muri kategori y'amazu maremare. High levels. Ubu noneho tugiye kureba noneho iyindi bita IGH ni immeuble de grande hauteur, ni ukuvuga ngo ni amazu maremare. Ese ayo mazu ubwirinzi bwayo bugomba kuba bumeze gute? Ese ni kigomba kuba kirimo mu kurinda no gukumira inkongi y'umuriro no gutanga ubutabazi bw'ibanze? Twagiye rero mu gutanga ubutabazi bw'ibanze harimo ibintu bikurikira ngiye kubabwira. Ni ukuvuga ngo hari inzu ya premiere kategori. Premiere kategori ni ukuvuga ngo ni inzu yakira abantu 1,500 kugeza ku 3,000. Aya ni amabare na resitora dufite hano mu mujyi wa Kigali. Kategori ya kabiri ni inzu iva ku bantu 701 a 1,500, ni ukuvuga ngo bava ku 1,500 kugeza ku 1,500. Izi ni sa ayo ni ya mazu yakira uzama guest house. Ntabwo ari guest house. Guest house ntabwo yakwakira abantu. Izi kategori zirimo muri kategori ziri high level. Noneho hari kuva kuri 301 kugera kuri 700.
tubyumve neza kuva kuri 301 kugera ku bantu 700 aho naho hari uburyo ubwirinzi ugomba gukora noneho tukava kuri rimwe kugera kuri 300 yego nabwo hari uburyo birinda bayo mazagomba kuba yirinzemo n'ibikoresho birimo uko bimeze ubwirinzi turimo kuvuga utaza kuvuga ngo nubwirinzi kuba bahangana n'ikibazo cy'inkongi oya ahubwo nituvuga ubwirinzi duhita tunabihuza n'ubwirinzi bw'iki gihe turimo kidasanzwe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ndabeshya safa byose birajyana yo okay. Niba mwakurikiye neza uyu munsi abayobozi babisobanuye neza babisobanuye neza kuko mu byukuri turarengera cyane ku buryo iyo ubuyobozi buguhaye opportunity yo kugira iyo y'imikorere wowe ubona yuko ikibazo cyarangiye ntabwo covid yarangiye ahubwo murabona yuko uri gufata iyindi ntera icyo tugomba gukora ni ubwirinzi tukanayikumira nicyo kintu turi kuvugaho papi kurwa gukumira no no kwirinda kwirinda ni kwa kundi ntitutirinda tukanegeza mu gukumira tuzarwana no guhangana n'iki cyorezo aha reka rero dukumire mbere yuko turwana urakoze cyane twakomeje ubu rero noneho ngiye kubabwira icyo bisaba muri ya mazu kugira ngo abafite umutekano usesuye ni ukuvuga ngo ari amazu mubona ngiye kuyavuga hari amahoteli niyo yakira abantu benshi cyane hari amasantre commercial amasantre y'ubucuruzi akorerwamo ibintu bitandukanye amasupamaketi amabutike imyenda ibintu byinshi biri muri ya centre commercial noneho tukajya mu masoko harakorerwa amasoko imirimo itandukanye ifitiye igihugu akamaro n'abaturage muri rusange so aho hantu rero niyo mpamvu hagomba kuba hari system ya securite incendie ni ya indi twita fire safety mu mazu yakira abantu benshi ese hagomba kuba hari n'iki papi ngiye kukibabwira ikintu cya mbere dusanga tugomba kureba reka ngire iki gitabo neza murebe ikintu bita SSC ni system ya securite incendie cyangwa se mu cyongereza ngira ngo bayita control panel control panel mu cyongereza ariko noneho iyo tugiye kureba ibiri muri ya mazu ese ko iyi control panel cyangwa SSC igomba kuba iri hehe igomba kuba iri mu cyo bita PC security ni control room tubyumve neza control room noneho iyi control panel nitanga amakuru ku kintu cyose kijyanye n'inkongi ishobora kubera muri ya nzu ese aya mazu dufite muri uyu mujyi wa Kigali ibi byumba birimo kuvugwa ahangaha birayafite ese umuturage ufite kadasiteri we atuyemo n'umuryango we biri ngombwa ko yakaba yafite iyi control panel mu nzu yubatse akagera n'icyumba cya control panel k'umutekano w'inzu ye niyo mpamvu nagwaye classement des établissements uko zigomba kuba ziri n'uburyo bw'ubwirinzi yego ubwo ndakubwira muri ya mazu ari muri high standard yego aya mazu yose tubona dufate arabia bikorera reka dufate iyi nzu mufite yo iri muri kategori yo hasi iyo turimo ariko iyo tugiye muri arabia tukajya Marriott tukajya convention center tukajya ku kibuga cy'indege tukajya mu masantre commercial ku isoko tukajya aya mazu bita UTS aya mazu yose yakira abantu benshi
hagomba kuba harimo iriya system ya sécurité incendie vita SSC. SSC nisuyemo ni control panel ariko iyo control panel igomba kuba hari kategori 5 igomba kuba yujuje no ziri muri kategori 5 ko numva aya ma training mutanga n'aba engineers bayakeneye baba bagana niyo mpamvu twafashe ya mbere kugira ngo tuze duhe ubumenyi abanyarwanda kuko utazi system de sécurité incendie dare batima de seconde public cyangwa se amazu yakira abantu benshi no kuvuga ngo n'ubundi gukiri hasi ubwo ngo uburi guteza ikibazo niyo mpamvu uvuga ngo bagane ibigo bifite ubumenyi mu byo kwirinda no gukumira inkongi y'umuriro no gutanga ubutabazi bw'ibanze yego ubwo rero ntabwo nari narangiza hari ibindi nyuma y'iyo control panel hagomba kuba harimo umuntu bita un agent de service de sécurité incendie et d'assistance à personne uwo muntu rero reka turebe iki gitabo murabona umuntu uri ahangaha nabibona neza ari hano nuko bayambaye au niveau international nuko bayambaye eda naha nibaba niko bagomba kuba bambaye uwo muntu agomba kuba ari remarkable ku bantu bose kandi uyu muntu agomba kuba afite ubumenyi mu kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro no gutanga ubutabazi bw'ibanze ari nayo mahugurwa mutanga ni ukuvuga ngo muri ya mazu rero turimo tuvuga aba bantu bari itira aba bantu n'abangombwa cyane muri ya mazu yakira abantu benshi niyo mpamvu ndiho matindaho ruvuga ngo na ya SS nakubwiye ya control panel hagomba kuba hari umuntu wicaye muri control panel wicaye muri ya nzu aho bita PC security cyangwa se control room we atanga amabwiriza ku bari hanze barimo bakora surveillance barimo bazunguruka bareba abantu bashobora kurwara umutima abantu bashobora kwikubita hasi ashobora guturuka inkongi abanywa itabi abantu babaza abarimo barimo basudira abo bantu bose ababareba ni babandi bashinzwe kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro n'ubutabazi bw'ibanze ahagenda abantu benshi ikibazo rero gihari ni ikihe papi ikibazo gihari nuko aba bantu ntabo mu by'ukuri murabona uburyo igihugu cyacu kigenda turagenda mu iterambere ryihuse cyane umuvuduko mu iterambere niyo mpamvu tugomba gufata iya mbere kugira ngo ubu bumenyi bugere ahantu hose bugere ku banyarwanda bose niyo mpamvu ubona dufata initiative yo guhura tukicara tukageza ubu bumenyi ku banyarwanda kugira ngo bamenye icyo bagomba gukora ntabwo nigisha ari uko hari uwampaye amafaranga ngo nze nigisha ahangaha ntabwo nza kwigisha ari uko hari uwaguhaye amafaranga kugira ngo ngemba ndahangaha ahubwo aba bantu turabahugurira kugira ngo bagane ibigo byigisha uburyo bw'ubwirinzi no gukumira no gutanga ubutabazi bw'ibanze ahantu hakira abantu benshi n'uburyo bagomba kubaka amazu yabo mu buryo bwo kwirinda no gukumira icyo kintu nicyo ntindaho cyane ese aya masomo bitewe n'iminota dufite yes dusigaranye iminota ine gusa yes aya masomo ahabwa abande uyahabwa bwo ayahabwa igihe kingana iki papi hari uburyo bwinshi bwo gukurikirana aya masomo twe dufite ishuri dufite centre yo guhugura abantu batugana aya mahugurwa rero agomba guhabwa ba bantu bashinzwe umutekano muri ya mazu ni ukuvuga ngo hari abantu bita abo bita security officer aba security officer ba bya bigo twavuze nibo bagomba gufata iya mbere mu kugira aya mahugurwa kuko nibo bongera kuyatanga muri ba bandi bayobora twabyumvikanye neza ariko noneho mu buryo mpuzamahanga ubundi na aba bantu bashinzwe kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro ni abantu bava mu bigo biri private ariko bafite ubumenyi buhagije mu kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro no gutanga ubutabazi bw'ibanze ahangaha nahita nkubaza ikibazo cy'amatsiko ngize
mukorana mute na ministeri ifite gukumira ibiza mu nshingano ministeri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano ngira ngo institution zose ziratuzi ziruzuzanya ziruzuzanya hari urwego rwa polisi hari abashinzwe ibiza pardon hari rura hari hari RDB abo bose dufite uburyo duhuriza hamwe kugira ngo aba bantu bagire ubumenyi bwa bumenyi bw'ibanze mu byukuri buzana uburyo polisi ihagarara papi nge abanyamakuru buriya mugira ibintu byiza ariko none mujye mureba ibyiza munabivuga polisi ikora ibishoboka byose nabivuze kenshi kugira ngo ikore mobilization yo kwigisha abantu byo kwirinda no gukumira inkoni ikiza ikiza icyo cyose tube turetse kwanza inkoni ikiza icyo cyose ariko abantu twebwe cyangwa bya bigonavuze ntago bashyira mo imbaraga kugira ngo abantu bakoreshe bagire bwa bumenyi turafasaba rero abantu yuko bafata umwanya bakatwegera bakegera ibigo byigisha kurwanya no gukumira inkongi y'umuriro bagafata bwa bumenyi bw'ibanze kugira ngo bakumire bana bo gutegeza kurwanya bakumire nicyo kintu saba kurwanya iyo haje kurwanya icyo gihe nibwo iyo ubwirinzi bwanze nibwo uzabona none wabahamagaye polisi atano hahiye ibintu byacitse ariko iyo hari baba bamaze kuvuga icyo gihe babasha guhagarika inkongi y'umuriro bagakora evacuation ya hahantu y'abantu bari muri amazu yagiye cyangirika none polisi kaza kuzimya ariko hari ibintu byinshi bitabashe kwangirika abakeneye ubu bumenyi nabifuza guhabwa aya mahugurwa biroroshye cyane biroroshye cyane ngira ngo abantu benshi bamaze kumenya aho dukorera abantu benshi bamaze barimo baranitabira kuko abantu barampamagara ari benshi ndetse bakanatugana ari benshi baze tubigishe uburyo bwo kwirinda nibananirwa no kuza aho turi bazaduhamagare twebwe tubasange aho bari ariko dufashe abanyarwanda nimunanirwa kubasangaho bari muzabamenyeshe babasanga aho muri aya mahirwe azarimwe nyamuneka baravuga ngo umwana uzi ubwenge umusiga yinogereza ngo ariko nyiri ibiganza bito byimisha umwana impengeri iki kintu mucyumve neza umwana uzi ubwenge umusiga yinogereza ariko ibiganza bito byimisha umwana impengeri kuko nizo mahirwe zirameneka nizere ko bitababera amasigara cyicaro ahubwo izi nimero ngiye kumusaba zikababyarira umusaruro mwibuke neza ko bafite imbangukira gutabara cyangwa se ngo byiza abarwayi ziparitse hariya n'abashoferi b'inzobere bashobora kugutabara atari uko hari n'igiceri cy'ijana ufite umufuka wawe wowe amagara araseseka ntayorwa kwirinda birashoboka ariko kurwanya bishobora kugurangira ibyo urwanya bibeye bitumye ugwa mu gihombo kuri wowe nabasigira nimero z'ukuntu bababona ubundi nkabashimira nkasaba ku buhanga bw'ibyuma bakadusigiramo ya nkuru ya ambulance ya Kinyinya tugacutse reka nimero ndongera nzibahe kuko nimero zacu ziroroshye badamara kuri 95 32 iyo ni nimero rwose 95 32 95 32 cyangwa bakadamara kuri 0788 31 00 37 0788 31 00 37 37 cyangwa se ugahamagara kuri nimero itishyurwa 95 32 iyi nimero itishyurwa uyihamagare mu gihe waba urwaye umugore agiye kubyara cyangwa se n'ibindi bakuzaniye ingobyi y'abarwayi ikindi ubabasha kuba wahabwa aya mahugurwa ku bijyanye n'ubwirinzi reka nshimire cyane umuyobozi mukuru wa Sasa Group Rwanda Limited nshimire umuyobozi mukuru wa BTN TV nshimire Jeff Niyonzima mwene Mirasano watubereye ku buhanga bw'ibyuma
Mbibutsa ko mwebwe mushaka kwiga ibijyanye n'ubumenyi ngiro mu gukora ibijyanye n'ifarini n'ibigwarimo imigati amasambusa chapati gato de mariage n'ibindi bitandukanye mu kigo umuhuza business and training center namwe mwandike izi nimero 0788972187. Icyiciro cya kane kirimo kwandikwa utaza gucikanwa n'aya mahirwe y'amasomo bahabwa mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Sasa Group Rwanda Limited igisubizo cy'inzozi zawe, igisubizo cy'iterambere wifuzaga, nicyo gituma baje kugira ngo abanyarwanda muture heza hatekanye kandi hasirimutse. Please dukomeze twirinde covid, twirinde covid. Nibyo, ndagushimiye cyane. So mukomeze mugira icyumweru cyiza. Nari Ndahiro Valence wa Pinchimi, umuyobozi mukuru wa Sasa Group Rwanda Limited. Uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu mwe aho muherereye hose, ubundi muhahe muronke iminsi mikuru y'impera z'umwaka, muyitegure neza, mwubahiriza amabwiriza n'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Ni igikorwa cyabimburiwe n'ibikorwa by'umuganda witabiriwe n'abaturage baturutse mu bice bitandukanye byo muri uyu murenge wa Kinyinya. Abayobozi mu nzego zitandukanye, inzego z'umutekano zirimo ingabo na polisi ndetse n'abanyerondo, aho banishimiye ibikorwa bamaze kugeraho mu murenge wa Kinyinya. Abaturage babigizemo uruhare. Mu byo bishimira harimo kuba bariguriye ingobyi y'abarwayi, imodoka ya kabiri y'isuku n'umutekano ije yunganira yari isanzwe, no kuri ubu abanyamabanga nshingwabikorwa muri buri kagari bakaba barashyikirijwe moto zo kubafasha mu ngendo mu kwegera abaturage. Bamwe mu baturage bo muri uyu murenge wa Kinyinya bavuga ko ino mbangukiragutabara izi igihe dore ko buri muturage yagize uruhare mu kuyigurira. Nicyo bashingiraho basaba ko icyo baguriye ino ngobyi y'abarwayi yaba ari cyo yazagikoreshwa nk'uko babibabwiye. Twari tuyitegereje igihe kinini, twafashe umwanya wo kwicarana n'abayobozi bacu dutekereza ku barwayi n'abandi bantu badafite ubushobozi barembera mu ngo kwiyemeza kugura iyi mbirasi. Twari tuyitegereje igihe kinini rero kuba tuyibonye. Icya mbere turashimira Imana kuko yadufashe muri icyo gikorwa. Icya kabiri turashimira ubuyobozi bwacu bwiza, cyane cyane nyakubahwa Paul Kagame, we utubereye ku isonga cyane cyane kuko mu nama tugira n'ibyo twimigiraho ni byinshi. Hanyuma mu ncamake dufite ishimwe rikomeye cyane kuba tubonye iya mberanse. Abarwayi bacu ntibazongera kurembera mu ngo, abafite ubushobozi ntibazongera kurembera mu ngo. Mu magambo makeya turashimira Imana, dushimira n'abayobozi bacu. Uko izakoreshwa mbere y'uko dutegura uyu mushinga twabanje kubyigaho, tubyigana ubushishozi, ni uburyo bwo gutabara abaturage nk'umuntu se yabarembeye mu ngo, igihe wenda ambulance zo kwa muganga zajye mu bindi bice, iyi ngi ikaba yadufasha muri ubwo butabazi. Kijyanye rero n'iyi ngobyi twanezerewe cyane cyane ko izi igihe twabitekereje kenshi nk'abaturage twishyira hamwe dutekereza kugura ingobyi, cyane ko ambulance umuntu yajyaga yihamagara ku kigo nderabuzima hakaba hashira nk'isaha itaraza kandi umurwayi ahari, ariko uyu munsi wa none irambangukira gutabara ibonetse mu murenge wa Kinyinya. Ntekereza ko ayo masaha atazongera gushira, umuturage azajya abona ubutabazi bwihuse kandi bukozwe vuba. Uko abayobozi bagiye bahererekanya ijambo, ntibahwemye gushimira ubuyobozi bwa Sasa Group Rwanda Limited yo yitanze ikabashyikiriza ino ngobyi y'abarwayi ngo mu gihe bitari byoroshye, dore ko yaje mu gihe kigoye cya COVID-19. Safari, umuyobozi mukuru w'iyi kampani ya Sasa Group Rwanda Limited, yagize uruhare mu kuzana ino ngobyi y'abarwayi y'umurenge wa Kinyinya. Mu ijwi rye avuga ko ino mbangukiragutabara yujuje ibisabwa, kandi ko icyo ashima ari uko abaturage bagira uruhare mu bibakorerwa. Ngo ni ikigo Sasa Group nicyo cyazanye iriya ambulance mu bufatanye n'abafatanyabikorwa cyangwa se abaturage b'umurenge wa Kinyinya. Mwabibonye babibabwiye. Rero kuri certificate bampaye, certificate mu by'ukuri umuntu akoze ikintu cyiza burya aragishimirwa. Ndanashimira ubuyobozi bwantekerejeho mu buryo bw'ubufatanyabikorwa, mu buryo bw'iriya ambulance yagejwe ku baturage ba Kinyinya. Bagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo bahe abaturage, begereze abaturage ingobyi izajye bageza kwa muganga. Ni igikorwa cyiza rero, ni igikorwa cy'indashyikirwa
kuri buri munyarwanda ari we wese nkuko nange babivuze bakanshimira ubuyobozi bwose bashimira uburyo nakoze nabashikirije iriya mbangucya gutabara ntabwo byari byoroshye nibyo ntabwo byari byoroshye hari gihe cya covid bikomeye indege kuzibona byari bikomeye ndetse kubona n'uburyo ziramodoka zipakizwa ntabwo byari byoroshye ariko burya iyo ufite imbaraga cyangwa ukumva ko utewe ishema n'abanyarwanda utewe ishema no kuba uri umunyarwanda utewe ishema n'ikintu cyose cyagira abanyarwanda akamaro byanze bikunze uragikora nuko ari imodoka y'abaturage ni imodoka y'abaturage ni abaturage bayiguriye mu bufatanye bwabo kuko ndashimira cyane n'uyu murenge wa Kinyinya kuko ni umurenge w'indashyikirwa iyo mubona ibikorwa bakora ni ibikorwa by'indashyikirwa ntabwo icyo ngicyo nyitindaho cyane nk'uko mwabonye ko ari imbagucya y'imodoka ni ya 2012 ni imodoka ikiri nzima ni occasion d'europe mu bushobozi bw'abaturage mu buryo abaturage bashoboye nibwo twabashije kugira ngo tubafashe ufashe umuturage ukurikije ubushobozi afite nawe ukamufasha kugira ngo icyiza kimugereho kuvuga ngo ni occasion numva ko atari byiza kuko ni imodoka abaturage bakunze barayishima ndetse muranayibona namwe nk'abanyamakuru mbona ko ni imodoka nziza numva njyewe ku bwanjye yujuje ubuziranenge nta kibazo ifite Nduwayeza Rufredi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya mu ijambo rye yashimiye abaturage mu ruhare bagira mu guteza imbere umurenge mu bikorwa bitandukanye biwukorerwamo ibi byose mubona ahangaha ni imbaraga z'abaturage ni ibitekerezo by'abaturage ni impamvu ifite inshingano zo gukorera abaturage ni nabo kandi bafite ni nabo kandi abicunga mubonye ko ambulansi yaguzwe n'abaturage ariko ishyikirijwe ibigo nderabuzima biri mu murenge wacu kugira ngo biyikoreshe bitange umusaruro ifashe abaturage bacu indi modoka ni ugufasha abatuye muri gahunda zitandukanye haba umutekano haba mu isuku ndetse mu gihe cyose bibaye ngombwa ikaba zatanga umusaruro ni umuhango wasojwe n'ubusabane hagati y'abaturage n'abayobozi aho banashimangira ko ubu bukangurambaga bwiswe usafi gasabo buri muturage wese azabigiramo uruhare mu bikorwa bitandukanye bagamije kuzakoramo harimo kurwanya igwingira mu bana n'ibindi bikorwa bitandukanye ni nkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya